umwuka nabonye muri gereza uyu munsi ni umwuka wa covid muri gereza asanzemo nubwo harimo isuku ariko hari abadafite utwa imyambaro yo kwambara yego nubwo harimo isuku asanze hari abatagira isabune yo kumesa preside twabonanye ambwira yuko ameze neza kandi yitegura kubazana ta nabubwiye nti mutabazi nabatumitse ariko kugeza ubu ntabwo arabikosora ibyo yavuze ariko naratumitse uko wanumye niko natumitse ndimba tutwavuganye ambwira ko atangiye kurota ari hanze arimo arakina ari yatangiye kurota ari kumwe na papa Sava n'abantuze bose na mama Sava ati nkumbe abastari n'abandi banyarwanda bose muri rusange ati gusoka hanze gusa byonyine ubwabyo bituma mbasha kuba mfite abo nzakumbura kandi benshi cyakoze mu bandi mu bastari bandi harimo Sengimana Herman wawo ndi wari umuvugizi wa FRN mu mashyamba ya Kongo arambwira ati nange bazimu banteye baturutse muri Sankara ari karambwira tahandi uko abandi bafungwa bafashwe nange niko mfashwe ntacyo ndi bushinje gereza ya Mageragere Ranzi, yes, you know, it's your boy P. Onika Swede, this is the time home of for busy, home of vibe, home of happiness. Inzu ya byose musiri n'ibyishimo by'icyane mbere yuko turi kumwe na Pastor Niyonzima Jean-Claude n'urugendo rutoroshye aho twaturukanye mu mujyi wa Kigali hakomeye turacyaburimo gusa ubwo turi mu mihanda w'igitaka aho tugiye kuri gereza ya Nyarugenge ikuriwe na Rwanda Correction Service cyangwa RCS. Pastor Jean-Claude, komera cyane. Muraho neza. Yego, turakomeye. Urugendo rumeze rute? Urugendo ni urugendo rwivuga butumwa mu magereza gusura abatishoboye kugarukira ku buri babandi batagira gusura batabona udukababiri batabona udukweto batabona utwambaro two kwambara kuko buriya abantu benshi baba bazi yuko umuntu uri muri gereza aba afite imyambaro yambara uriya mwambaro w'impuzankano ya gereza ariko uriya wambara ari mu kazi ka gereza hafi bakubura bagira n'utundi tuntu cyangwa se basurwa nibwo mbambara umwambaro nk'uwo rero ubu ngubu hari imyambaro nitwaje njyanye muri sosiyare ya gereza ya Mageragere harimo n'inkweto hariya mu modoka kugira ngo mfite n'amazina ndi bumurike muri sosiyare ya gereza y'abantu sound check sound check nuko bimeze ni umurimo twihaye gufasha abari muri gereza sound batagira gisurwa abryo nk'umukozi w'Imana icyo ngicyo kijyanye muri gereza ya Mageragere mbanasabye uruhushya utuma mbasha kwinjirayo birumvikana tugiye gusura mu mugendo rw'ivuga butumwa gusara Mageragere hari abastari benshi tuzi babitse ubu ngubu cyangwa se bariyo bategereje cyangwa se kuba basohoka abastari bariyo ni benshi ntabwo twavuga ngo tubarasoze ahere ku mustari witwa Rusesa Bagina wa wundi wari mu mutwe urwanya leta y'u Rwanda dukurikizeho Karite Sankara dukurikizeho Nsengimana Herman hariyo n'abandi n'abastari bacu ababandi Mbati Wihore Jean Bosco hariyo Ishimwe Dieudonne Prince Kid uyu wateguraga ibintu bya Miss Rwanda so abo rero abo ni mu bastari bamwe mu bastari ariko noneho genda shaka babandi bo hasi babandi badafite gikurikirana babandi badafite gisurwa abo nibo nange nkeneye kugira ngo babone yuko Imana ifite PS Imana ifite abantu bakurikirana babagarukiraho kandi mwira n'umuntu wese unkurikirana kuri Big Town TV na n'urugendo TV abo bose rombabwire ngo Imana ifite PS nta kure kuhaba Imana itava n'umuntu ntanahita mugeza so nicyo ngicyo gitumye twinjira muri gereza ya Mageragere twitege iki muri urugendo tugiyemo
Icyo twitegamo ni ukumurikira isi yose muri rusange. Hari abantu bazi uko gereza amageragere n'abantu bayinjiramo, hari uwigeze kujyayo umwe, hari umudamu umwe wigeze kujyayo yitwa Uwimana Nyesi. Avuga yuko ngo gereza amageragere ngo isaka, ngo baramusanga, ngo barasaka, ngo bagakubita bakagira gute. Oya genda umukozi w'Imana ntabwo navuga muri babandi ngo twite ibyo, ariko urumva we yavuze abenshi yarababeshye rero. So nibwo buryo rero nanjye noneho ngiye kuko gemaze iyi ni inshuro 13 ngiyeyo, nta kibazo ndahurayo nacyo. Gereza amageragere iyo winjiyeyo ufite wasabye uburenganzira bukwinjizayo, kuko urabona ni ikigo cy'umutekano nacyo ubwacyo gifite abantu barenga ibihumbi byinshi. Rero urumva sekirite ni ngombwa. Ibyo rero urumva ibintu byose, kandi Bibiliya yavuga ngo ibintu byose tubikore muri gahunda, ibintu byose bigomba kunyana kuri gahunda. Rero murakoze cyane. Turagushimira Pastor Claude, reka dutangire urwo rugendo dukicanga kuri Big Town. Dore urugendo nurunguru, dore ni iyi nzira barayibona, dore ni ahangaha. Nibyo koko ubu ngubu dusohotse muri gereza ya Nyarugenge bakunze kwita amageragere cyangwa se i Madrid nk'uko abarasta bakunze kubivuga. Turi kumwe na Pastor Niyonzima ko mwabonye tutangira urugendo rwacu tuva aho bita mu murwa mukuru i Nyamirambo. Twa tugeze ahangaha murwa mukuru witwa Nyamirambo. Nyamirambo n'umuntu ariko barabizi. Ese murwa mukuru w'igihugu ni uwuhe? Bawita Kigali. Ni Kigali. Wana murwa mukuru wa Kigali ukaba? Umurwa mukuru wa Kigali. Umurwa mukuru wa Kigali. Wasanga umuze ngo Kibagabaga. Uri Nyarugenge. Ni Nyarunyamirambo. Umurenge witwa Nyarugenge niho umurwa mukuru wa Kigali uyobotse Nyarugenge. Umurenge wa Nyarugenge kare ka Nyarugenge. Yanti tubibara. Ni Nyamirambo. Ubwaho bahitiranya no mu buyenzi bwa ntuze bwa Bujumbura. Aho ngaho gutyo uko bavuga ngo gitegana umurwa mukuru wa politike. Ahubwo se ubuyenzi bwa Bujumbura si nka gasiyata buriya ra. Ani gatsata. Okay, Pastor Claude. Deruka twazanye nta gapfukamunwa wambaye. Ubu ngubu usohotse wambaye agapfukamunwa, ni iyihe mpamvu? Amabwiriza kwirinda biruta kwivuza, kandi oda siyo maombi, maombi siyo oda. Maombi siyo oda. Ariko nkavuga nti urabizi baza ngaha twese badupimye basanze nta covid mfite. Nawe bagupimye basanga ntaki? Nta covid. Urase tuganire n'undi ko hagati yacu nta metero irimo, harimo metero nako hagakuramo, hari ikibazo kujya abanyarwanda bakubaye neza. Nta kibazo. Harya umvuze umudomo nabangututse, umudomo si igiswa iri? Umudomo? Umunwa. Nkaba ngo uzunguza umudomo. Abantu ntabwo arakagutera n'igipfunsi zo gusa. Akavuga ko umutetsi. Abapiyoni bita bya. Wambaye ibyo wenda kumbaza kuko kwigendera. Reka duhere aha ngaha. Winjira muri gereza amajyari yasa ubwa mbere, yinjiyemo n'inshuro irenga ya 15 niba ntibeshye. Ni nyinshi. Ni inshuro nyinshi cyane. Wabonye umunsi umwuka muri gereza wari umeze ute? Umwuka nabonye muri gereza uyu munsi ni umwuka wa covid. Kuko badusabye kutinjira tutambaye ubupfukamunwa, kuwinjira atambaye agapfukamunwa, nta winjira atambaye agapfukamunwa. Ubwo rero umwuka nahabonye ni umwuka wo kwambara agapfukamunwa, kandi inama y'abaminisitiri yowe na perezida wa repubulika yari yavuze ngo kuwambara agapfukamunwa ntibikiri ngombwa. Ngeze hano rero tubwira abacungagereza kuri geti turabwira tutese ko nta mpapuro z'imihondo twabonye zongera zisubizaho ubupfukamunwa. Atoya ati twebwe hano dufite abantu benshi baracucitse, ni benshi baba bari kumwe begeranye, niyo mpamvu agapfukamunwa covid yongeye kuzamuka. Dore kuba navuze ngo abamotari bambara udupfukamunwa n'abantu babarantu ba serivisi bakira abantu benshi, niyo mpamvu uko nanga barabaza. Isuku muri gereza yibonye ute? Isuku muri gereza u Rwanda suku uruzi si u Rwanda mbere ku isi, wowe ni igihugu gitoya ariko ni icya mbere ku isi, haba mu mihigo, haba mu iterambere, haba mu kurwana, mu ntambara n'ibiki byose. U Rwanda ni u Rwambere. U Rwanda ni u Rwambere mu isuku. Ku isuku ni u Rwambere. Mu mihigo ni u Rwambere. U Rwanda ruyoboye isi, ruyoboye isi muri wayifa, ni wayifa mu Gifaransa. Francophone. Wize mushiki wabo niwe uyoboye isi mu Gifaransa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Muri Commonwealth. Ayo Commonwealth. Chogam. So urumva rero u Rwanda rwateye imbere. Pionika kabura imyidagaduro. Inde? Pionika. Pionika yo muri Big Town. Umuntu ashobora kwibaza rero uyu munsi waje uje gusura abande, ni ukubera iki waje ahangaha? Nubwo wabivuze bwa mbere uvuga ko uje mu gikorwa cy'urukundo, uje gutanga imyenda, gusa ibyo ngibyo ntitubisuramo. Si wabibonye ko twamuritse kuri sosiyalisi? Nabibonye, bimwe mwabyerekanye nko mwaje mu gikorwa cy'urukundo. Reka tumaze tuvuge ku gikorwa cy'urukundo nk'iminota ibiri, impamvu mwabitekereje uyu munsi kari bwo mwaza kubikora? Impamvu twabitekerejeho
nuko bibiliya iravuga ngo mugiranire neza mufashe bose iterambere rero umuntu yagira ryose ritarimo urukundo ritarimo gufasha ritarimo kusanga umuntu ubabaye ukamusanga ukamuganiza ukamugira neza ibyo iterambere ntabwo ryaba rihari muri gereza sanzemo nubwo harimo isuku ariko hari abadafite utwa imyambaro yo kwambara nubwo harimo isuku sanze hari abatagira isabune yo kumesa nubwo harimo isuku harimo abadafite udukweto two kwambara nubwo harimo isuku urumva agasukari urumva nako kaba gakenewe rero urumva ibyo byose harimo isuku leta yakoze uko ishoboye kose ibaha impungure ibaha ibishyimbo ibaha ibikoma ariko urumva hari ibindi nayo urumva nayo iraremere ibaha amashanyarazi ariko hari ibindi nayo ibikeneye kugira ngo abaturage bayifashe famiye z'imiryango ifungiyemo hano famiye y'umuryango ubufungiyemo hano nayo igira icyo yakora niyo mpamvu bashyizeho gahunda iyo gusura buri wa gatanu cyangwa se buri wa mbere w'ukwe icyumweru cya mbere cy'ukwezi ku banyeshuri ku bana kugira ngo babashe gusura ababyeyi babo rero kugira ngo abo bose niyo mpamvu leta yabikoze gutyo kugira ngo buri muntu wese abyibonemo rero nanjye mvuye gusura abantu tudafite icyo dupfana nta murumuna wanjye urimo nta mukuru wanjye nta mama wacu ntande yande ni ku Imana yambwiye ngo umwuka w'Imana wanjeho urambwira ngo tangira ujye mu nzu z'imbohe ureba abababaye kuko ntuzi nawe uwawe uzamusura ahantu nakuzabutari okay birumvikana urugendo rwe rwo gusura wahereye kuri nde rwahereye muri Ndimbati rukurikiza Prince Kide n'abandi batazwi batari abastare nk'uyu munsi rero nasuye abatari abastare n'umustare umwe kuko ibyo mba ngomba kubanza kunyura mu buyobozi bwa gereza tukabiganiraho rero urumva ntabwo wakinjiza ikintu muri gereza utabisabiye uburenganzira muri gereza urumva rero ntabwo ngiye mfite uwo mfasha ngo turavukana ngo ndamuzi cyangwa simuzi urw'uyu munsi rero rwari ruri kuri cyakoze mu bandi mu basitare bandi harimo Sengimana Heyman wawo niwe wari umuvugizi wa FRN mu mashyamba ya Kongo ndamubona wakurikiye Sankara ubwo Sankara afatwaga hahise yajyaho Sengimana Heyman uvuka mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busoro mu kagari ka Rukingiro uwo rero niwe mvuye gusura niwe ari mubona suye icyakoze we nta bufasha namushyiriye we namusuye kugira ngo tubaze tuganire menye abaye hate ni ubuhe buzima arimo mu bintu nk'ibyo abandi bandi bo rero ni abaciriritse babandi badafite kivugira badafite gisurwa badafite kigarukiraho abo nibo nabashije kugarukiraho kandi nshimire bamwe mu bankurikirana muri social media bavuga bati icyo gikorwa watangiye ni cyiza komerezaho kandi Imana izagukigikira natwe tuzagukigikira bakanaga n'akantu kuri momo gufasha oya kuri momo ni 0782 51 97 97 0782 51 97 97 ibaruye kuri Niyonzima ibaruye kuri Niyonzima Jean Claude hanyuma ariko hari icyo nabonye Nsengimana yambwiye ngo icyo yashaka kubaza nanjye mwaganiye ibiki ibyo twaganiriye namubajije abazimu bamuteye bakamukura mu kazi ka leta yakoraga yari umwarimu yari umujyanama w'abaturage mu kagari mubaza abazimu ndamubaza abazimu baguteye barabaheye arambwira ati nanjye abazimu banteye baturutse muri Sankara ngo Sankara afite abazimu yagaburiye Nsengi uwo ni abazimu buse wowe umuntu akubwiye ngo va mu kazi wakoraga va mu bikivi iwanyu va mu muryango w'iwanyu ujye mu mashyamba ujye kurwana uzarwana igihugu uzatsinda uzaba minisitiri uzaba generali urumva no icyakoze ubuse none nabonye umwana w'umucungagereza amubwira ngo Herman haguruka ngo ajye kwicara hariya kandi yarakomandigaga mu mashyamba ya Kongo ni umuvugizi ibyo rero ni bya bindi by'imbeho biba biri aho abantu bakajya mu mbeho ngo bagiye mu bintu bidashinga bitabyo uvuga ngo icyo gihe batangira cyangwa se bari muri amashyamba abazimu bakoreraga muri Sankara ibikorwa byabo bikajya kwanduza kwa Herman Sankara namubwiye nawe mwahuye oya Sankara nabo twahuye kuko ariko nawe tuzahura ikindi gihe mubwire ngo ugende pastor nje kugusura kandi gire zizamumpa ntabwo bazamunyima icyakoza ni ukubagira inama kubasubiza mu bumuntu bakumva ko n'abari abantu ariko bakanicuza n'ibyo bakoze kuko urumva inzira banyuzemo ntabwo ari inzira nziza uyu munsi wa none rero ni Herman nambwiye ngo niyizere Imana kandi akunde gusenga cyane ko yari n'umudivantiste w'umunsi wa karindwi cyakoza ambwira yuko
atafite agafariso nta nagafarisa afite udukweto yambaye udukweto yambaye agakweto yakuvanye muri Kongo mu mashyamba ambwira ko nta twambara afite ibyo ngibyo nibyo bashije kumbwira twaganiriye ariko arambwira atahandi uko abandi bafungwa bafashwe nanjye niko mfashwe ntacyo ndi bushinje gereza ya mageragere okay abantu bari bazaba arahangaha bati kuki pasteur Claude afata urugendo akajya gusura abantu abenshi bakunda kubita inyangarwanda bari kwankoreshera ijambo ariko n'umuntu ashobora kuba yarakoze ikintu akagera akicuza n'abakunda ibyo akagira icyo twita patriotisme uko yihoranye ntujya gusura abandi bana bahari nka ba Titi Brown ukajya gusura abantu bishe abantu cyangwa se bakoze ibikorwa byari bibi uko bizi piyuni turi mu gihugu cyanyuzemo amateka atari meza muri 1994 niyo mpamvu rero nkubwira ngo leta y'u Rwanda ishishikajwe no kugira ngo yunge abanyarwanda urabyumva neza yego uyu munsi wa none abiciye abandi abisha abandi barababariwe basohotse muri gereza yego rero uyu munsi wa none Herman nawe yaraburanye arakatirwa urumva yego Herman yaraburanye arakatirwa amaze gukatirwa ubari mu gihano cy'imyaka 7 ari mu gihano cy'imyaka 7 hari gihano cy'imyaka 7 ariko iyo myaka 7 already agomba kubasubira ku murongo akabona abamuganiriza agasubira ku murongo none akumva yazasohoka no muri gereza agasubira muri societe nyarwanda none hafite ibitekerezo bishya kandi bitandukanye na bya bindi yarafite muri Kongo ibyo rero giye nka pastoro Yesaya igice cya 71 haravuga ngo muhumurize abantu banjye mubabwire amagambo yururutse imitima rero giye ngomba kumubwira ngo ariko abazimu bari bagufashe kiriya gihe bari abahehe akambwira ngo pasta nanjye naricujije ndimo ndasenga kuko yanambwiye ngo yegereje imyaka 3 nagera muri 3 n'igice azandikira urwandiko nyakubahwa perezida wa repubulika urumva azandikira urwandiko perezida wa repubulika asaba imbabazi yicuze ibyo yakoze urumva rero ibyo byose ni kimwe mu bishobora kuba mukumugira inama nibyo ngibyo nashaka kubaza nkavuga nti wanyuze kuri Herman Sankara uravuze ati nigeye bizaba ese Rusesabagina ntabwo amugezeho Rusesabagina ntabwo namugezeho ariko n'uburenganzira bwanjye kandi n'uburenganzira bwanjye bwo gusura abafungwa umukozi w'Imana waba uteganya kumusura se kumusura ntabwo ari icyaha yarakatiwe nk'uko abandi bose bakatirwa nange simvuze ko ari icyaha mwaba muteganya kumusura murabiteganya oya kumusura ntabwo ari icyaha urumva ivuga butumwa ni ukubwira abantu bari mu byaha bakava mu byaha bakakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo rero ni muri ubwo buryo n'ubwo buryo mbivugamo ndumva simfite byinshi byo kuba nasobanura birenzeho ariko icyozi cyo igikorwa n'icyo ngicyo okay birumvikana ese Prince Kid wowe mwabonanye muravugana cyangwa se nandimbate Prince Kid twabonanye twaburanye turavugana ambwira yuko ameze neza ye kandi ari mu isengesho musengera ko yumva arimo riramufatana kandi Imana izamuha umugisha yitegura kuba zanataha cyagiye baduha ubutumwa uvuga ngo yakubwiye ngo ubwire mutabazi ko imva yamucukure cyangwa sindaho yavuze ngo azamushyira kumva ari we zaza mu muryango we uyu munsi abwa we ubutumwa noneho buvunira mu oya namubwiye ko natumitse wambwiye ko watumitse natumitse ati iki nababwiye nti mutabazi naratumitse kandi mutabazi nawe nti ariko nawe ni umukozi w'Imana hari igihe ururimi runyerera ururimi rwanyereye rero ariko rurongera rukigora ubwarwo rukagorora ibyo rwavuze ntariko kugeza ubu ntabwo arabikosora ibyo yavuze ntariko naratumitse uko wanumye niko natumitse nizere ko mbwiye ko mutabazi yicujije ubambisi ntakurura nta muntu ukuyomba kwishimira ibyago bya mugenzi we okay birumvikana birumvikana aho ngaho ba ubutumwa bwawe wabutanze kugenda neza ndimbati we ni iki mwavuganye ndimbati twavuganye ambwira ko nkomeza gusenga ko arimo ariyumvamo ko atangiye kurota ari hanze atangiye kurota ari hanze arimo arakina ari yatangiye kurota ari kumwe na ba papa Sava n'abantu ze bose na ba mama Sava so urumva rero Sava urumva ko iyo umuntu yatangiye kugira iyo ariko ryo kurota yasohotse muri gereza iki akava mu gihome umugani w'abarundi hari iki Imana imwe irakora nuvuga ngo ndimbati finali ya rusa asohotse aratashye oya yabimbwiye ambwiye ati ndimo ati maze iminsi ndota ndi hanze numva ari amahirezo ubwo ndimbati ntatashye niba atangiye kubirota ko hari n'abantu bakabya inzozi erega Imana ifite piyesi ngiye mbwira abantu ngo Imana ifite piyesi dutegereze rero mu mizi ari Preside aburane mu mizi ari ndimbati mu mizi nzi neza ko Imana ifite uko izabigenza kuko bose baracyari mu minsi 30 okay so yakubwiye ko ndimbati akumbuye bande
mubakinaga filime oya yambwiye ati ba papa sava nabandi nabandi ati nkumbi y'abastari nabandi banyarwanda bose muri rusanya ati gusoka hanze gusa byonyine ubwabyo bituma mbasha kuba mfite abo nzakumbura kandi benshi mumpuza nkano ndimba tagaragara gate eh nta kibazo mumpuza nkano yarameze neza ubona ko nta kibazo afite yaba we yabona preside bose baraho bari yakire kandi ubona ko ibintu ari sava. Okay, ahongaho ibintu ni fresh cyangwa se ni ruzungu. Dutoza ni ubutumwa kuri uyu munsi muri gereza ya Nyarugenge. Ubutumwa nakuye muri gereza ya Nyarugenge ariho bita mageragere, nuko gufungwa ntabwo ari byiza, kujya muri gereza si byiza, ntihakagire nuba ufite umuvandimwe uri muri gereza nyamureka jy'umugarukiraho, niba ufite umuturanyi uri muri gereza nyamureka mugarukireho. Pawulo yaravuze ngo niba utabasha kugira ngo wigishe nkawe wafashisha amaturo n'amasengesho. Ibyo byose rero ndagira ngo buri muntu wese wumva ko afite umutima w'imbabazi, afite umutima wo gufasha, yagarukira kubababaye, yagarukira kubari mu kaga, kubari mu gihome, abantu nk'abo batishoboye, kuko urumva leta nibibasha kubaha aho kurara, ntabwo ibaha umufariso baryamaho, ntabwo ibaha isukari, ntabwo ibaha imyambaro yindi yo kwambara, ni iniforomo gusa, ariko nazo numvise ngo barazidodesha mu batayeri, niba ngo zishyurwa 400,000. Niko nabyumvise rero urumva ibyo nabyo biba bikenewe rero ni byiza ko umuntu ufite umutima w'imbabazi umutima wo gufasha yagira icyo akora kandi umuntu nawe atanze akaboko gatanga niko kazakira uvomerera abandi nawe azavomererwa ubibira abandi nawe azabibirwa icyo umuntu atanga nawe nicyo azasubizwa icyo umuntu abiba rero aragisarura nyamuneka mureke tugerageze tubibe tugire ibyo twabiba wagurira umuntu agafarisarara aho umufungwa uri kwa muganga wamufasha kubona ko ubwivuze ubwisungane mu kwivuza abo bose bakeneye support rero iby'Imana yagukoreye waba wibuka cyagiye iby'Imana yakoze nawe wongere ubyibukire ku bandi ugira icyo ukora uzibutse Imana ugiye ugeze mu kaga uzibutse Imana uri mu makuba uvuge ngo Mana unyibukire ku muntu ubwe babiri batatu nagize icyo nkora bari muri gereza mageragere ya Ririma ya Muhanga ya Muyove ya Gisenyi ahantu nkaho n'ahandi zansinda na za Nyagatare gutyo n'ibindi rero ndumva ari ibyo ngibyo navuga buri jero mwanyemerera tugataha Imana ibaho umugisha murakoze murakoze cyane hanyuma hari umuntu ushobora kuvuga ati Pastor Claude twakubona gute kugira ngo dufatanye mu gikorwa cyo kugarukira ku bantu bababaye batishimye bakeneye kwishima yambona kuri 0782 51 1597 0782 51 1597 aho ngaho rero ugifungura Big Town TV urabona iyo nimero kuri screen kuri ekara bayishyizeho nawe Imana iguhe umugisha kandi Imana ikwibuke uko yibuka abandi nawe Imana izajya ihora ikwibuka mu izina rya Yesu nyamuneka uri muri gereza uri muri gereza uyu munsi niwe ejo wajyayo mwene wanyu yajyayo wibuke ko ese wowe nujyayo ntuzakenera abagusura icyo kintu rero mukwiye kukibuka kandi simbi bifurije biragatsindwa ari kujya wibuka abababaye nawe Imana izakwibuka mu izina rya Yesu amen Imana ibahe umugisha murakoze cyane Big Town muhabwe umugisha n'Imana.